Avizia 2020 twari tuwishimiye tuzikoti zaho ukoramo byinshi kandi byigira akamaro mu buzima bwacu. None dore ibyishimo bituviriyemo COVID-19 nyine bihangane, ariko ntibagatwara izo nda ngo bazikuremo, barazitwaye babizi neza ko bagiye gutwara. Toka Satani bwo binabivuga toka Satani shika Imana itakumva ka umenye ko iri kuko. Ese ni mwebwe rwabura gucana ku maso urebye n'ibintu biba biri hanze ahangaha rubanda si rwiza. Nongere ngwikaze ku biganiro byacu bya Maximedi TV kandi nkwifuriza amahoro y'Imana. Urasuzwa nanjye Boni Buranga. Hari abana benshi bakomeje kwigaragaza muri iyi minsi bagaragaza impano zabo binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Twagiye twumva abana barimo ba Karijyuri, abitwa ba Gasoji n'abandi batandukanye. Uyu munsi rero hari umwana witwa Akingeneye Sabrine. Ni umwana w'imyaka 11 akaba yararebye ibiganiro byacu maze aravuga ati reka njye kuri Maximedi TV njye kugaragaza impano yanjye. Byatumye aturuka mu karere ka Ngoma araza uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira nawe twumve impano ye uko imeze. Icyo nagusezeranya cyo nuko uraza kumva ari byiza cyane kuko natwe twabyumvise turabishima. Uretse kuba afite impano yo kurapa, afite n'impano yo kuganira, afite ibitekerezo byiza ku myaka ye. Ni byiza cyane ko twashyigikira izi mpano ziri kwigaragaza abana tukabafasha kugira aho bava naho bagera kandi bakabasha gukora mu buryo bwiza bateza igihugu imbere ndetse n'imiryango yabo. Ni mu kanya gato rero mukomeze gukora subscribe, mukore like ndetse na share ku biganiro byacu, ubundi ibiganiro byacu bijye bibageraho 5/5. Mbahaye ikaze, reka tuganire na Sabrina. This is Maximed, link up with the world. Yes, nguyu wa mwana rero Akingeneye Sabrine, umwana ufite impano itangaje ku myaka mikeya, imyaka 11 gusa, turamwakiriye ahangaha kuri Maximed TV. Amakuru. Meze. Umeze neza? Yego. Akingeneye Sabrine, izina ryawe ni irihe? AKA yawe ni iyi? Akingeneye Sabrine, tugutumiye hano kuko twamenye ko ufite impano itangaje ku myaka yawe mike ya 11, ufite ibihangano kandi byiza. Ufite indirimbo zingahe? Eshatu. Okay, noneho reba hariya muri kamera utangire uririmbira abantu. Numvise ko ufite hip hop imeze neza cyane. Noneho reba muri kamera utangire ubereka impano yawe, ubundi mukanya turagaruka tuganira kuri byinshi bitandukanye ku buzima bwawe. Ngaho duhe sasa kandi nizere ko uri tayari. Nta bintu by'amasoni. Vizie 2020 twari tuwishimiye tuziko tuzaho ukoramo byinshi kandi byigira akamaro mu buzima bwacu. None dore ibyishimo bituviriyemo COVID-19. Iki cyorezo cya corona cyateye benshi bikomere mu mitima yabo, ariko twigirira icyizere ko iyi corona izakira ibintu bigasubira mu buryo. Umwaka Vizio 2020 tuwuhanze amaso bitewe n'ibyo twawubonyemo, ariko buryo icya mbere ni ukwizera Imana. Byose birashoboka. Aha, niko ko watangiriye kuri corona. Corona yarakubabaje cyane cyangwa? Yarambabaje cyane kuko yambujije kwiga nkiri mutoya. Iransi biza navuze ubwenge. Ayayayayaya. None se ko hari abana benshi baba bifuza kwitahira bakajya mu rugo kuruhuka, bakavuga bati ishuri ni stress. Abo ngabo nyine baba bataramenya agaciro k'ishuri. Ubu wa agaciro k'ishuri urakaze? Ko ari amezi make se ubundi hari ikibazo? Mwagumye amezi make mwagumye mu rugo nta kibazo? Ubu nanjye nize neza naba nkamwe. Wize neza waba nkatwe. Ugeze mu wa kangahe? Mu wa gatanu primaire. Ugiye gutangira uwa gatanu cyangwa ugiye gutangira uwa gatandatu? Ngiye gutangira uwa gatandatu. Uti rero corona uyiziho iki? Corona yaraduye mu gihe cyane, reba abantu benshi bapfuye, ibihumbi n'ibihumbagiza, abakobwa batwaye inda. Mu gace k'iwanyu abakobwa benshi batwaye inda, harabuzi? Ntabwo ari bibi benshi cyane nzi.
Kuki se buriya bazitwaye muri corona kuki imbere batazitwaraga? No kutaganirizwa n'ababyeyi babo bareba nibihe turimo. Ababyeyi uravuga ko bataganirije abana neza muri ibi bihe. Cyane. Aha. Yes. Akwari n'umubyeyi utarenganye. Abaga yagiye gushaka icyo kurya kubera bari barafunze. Rero nabona uko aganiriza umwana. Abana bagasigara mu rugo badafite icyo gukora cyangwa se bakaba bari kumwe n'abantu badakwiye kuba bari kumwe nabo. Bakabasiga bagasota ibipango bakagenda. Wese niba sose igipango. Kareka mama yawe agahari. Ariko iyo abadahari bari kugenda. Ntabwo umwana ungana gutyo ndi guhora ngenda. None se niki kikubuza kugenda we nk'abandi? Ukajya kureba uko hanze hameze gusa kuganira n'inshuti. Kareka muri corona waganira n'inshuti. Wapi? Kubera iki se? Mushyira mu metero cyangwa mukaganira mu rugo cyangwa ku irembo. Njya mu muhanda ari uko bantumye. Abo bana bakoze ibyo ngibyo se urababwira iki? Nyine bihangane ariko ntibagatwara izo nda ngo bazikuremo, barazitwaye babizi neza ko bagiye gutwara inda. Ndumva ari hatare. Ni ukuvuga ngo wowe wirengagije cya gisebo cyo mu miryango, kwa kundi ababyeyi bavuga bati uransebeje mwana wanjye, dore ungize iciro ry'imigani ku musozi wose. Mese wabigenza gute? Mese kubivuga ibyo ngibyo bihindura iki ku byo yakoze? Ntacyo bihindura. Wowe nubwo ntabikwifuriza uramutse utwaye inda ntabwo wayikuramo? Ibyo biterwa n'amabwire y'iwanyu nyine. Mu buryo wa wowe wireba iwanyu, wowe ku giti cyawe. Ku giti cyanjye ntabwo nayikoramo, ariko sinanayitwara. Uracyari mutoya, nta nubwo urageza icyo gihe cyo gutwara inda, ariko ndumva ubwenge ufite n'ibitekerezo. Ndumva ufite imihigo myiza cyane kabisa, ndumva utazapfa no kuyitwara. Ni iki cyarinda abana gutwara inda ukurikije uko ubibona mu bitekerezo byawe? Abana muri mu kigero kimwe n'ihe nama wabagira? Nyine nabo bitonde, bubahe iwabo, bumve ibyabo bababwira, babyubahirize, bere komeza basuzugura ababyeyi. Ubu se nta gahungu ufite muteretana? Guteretana se ni ibiki? Nta mwana wari wakubwira ko agukunda cyangwa muri mu rukundo muri iki gihe? Wari wakwandikira akabaruwa k'urukundo? Wapi? Akubwira ukuntu wamuhogoje umutima? Wapi? Anabimbwiye najya kumurega. Ibaze ni ukuri. Wese ntawe wari wakunda? Kareka. Kandi wumva ko najya kumurega? Yampaye. Kuki se uzitira abana b'abandi? Hari abana baba bakureba bakabona uri uw'agaciro? Undi zari umwana utagira agaciro. Uri uw'agaciro mu bijyanye n'urukundo. Kareka. Ntabwo agaciro ndakagezamo. Ako gaciro k'urukundo ntabwo ndakagezamo. Yes, turi kumwe na Sabrine, ndumva afite ibitekerezo biri ku rwego rwo hejuru ugereranyije n'imyaka afite. Yes, ndumva bimeze neza cyane. None watangiye guhanga ryari? Watangiye ibintu by'ubuhanzi ryari? Nabitangiye mfite nk'imyaka 10, nyine urabona ko ngiye kuzura 12. N'ejo bundi. Byakujemo gute? Narabitekereje, ngomba nkunda no kumva radio. Tekereje avuga ati subundi ibi ngibi byamarira iki? Reka nayo gutekereza ibitandeba, kuko nta hantu nakura amafaranga yo gusohora n'indirimbo zanjye. Reka mbyihorere, nyine mu rugo hari abapangayi bahaba. Nareba kuri telefone mbona umwana bita Gasoji. Ubona Gasoji? Gasoji rero uramubona? Wamubonye atangiye kwamamara ku mbuga nkoranyambaga? Mvuga ati pe, nanjye ukuntu ngana nasohora indirimbo zanjye, mbona nakaryuri. Rero mpita mvuga ati wazabahamagara, mbonye izi nimero za mbere narabahamagaye n'izacamo, mujinya uranyica. Ndangije iza kabiri nzibonye aho karyuri yagiye gutembera ku mafurashi, mpita rero nzira ndabahamagara. Gasoji niwe wabaye imbarutso yo kuba nawe wakwitinyuka ugatangira guhanga cyane. Aha. Yes, ubwo rero niba ari Gasoji, birumvikana ko Gasoji afite aho yavuye naho yageze. Wowe urifuza kugera ku ruhe rwego? Mu nzozi zawe ni nkande? Ni Gasoji uzi wenyine cyangwa hari abandi bahanzi ubureba kuri televiziyo cyangwa bumva kuri radio ukavuga uti mbaye nk'uyu kabisa, byaba ari sawa? Na Gasoji nawe mubaye ntacyo byantwara.
Hari umwana njya mbona w'Ugande. Nibuka izina ryiwe. Eh. Okay, ubwo rero tugiye kundirimba. Ana gasoje mubaye ntacyo byanwa. Tugiye kundirimba ya kabiri. Baririmbira akantu gato. Eh kubera iki? Urajya ngo tutazayiba, tutazayishishura. Okay, nta kibazo. Reba mo hariya muri kamera. Baririmbe indirimbo ya corona cyaya mu buzima busanzwe. Iyo ushaka, iyo wumva uzi neza kabisa uri tayari. Zose ni hip hop cyangwa ufite? Zose ni hip hop kandi anazizi. Okay. Hitamo iyo ubuzima busanzwe, corona yo twayivuze nta kibazo. Kanyibuke neza. Heza ubuzima bwacu. Igereza mikoro abantu neza. Ejo heza twateguriwe n'ababyeyi bacu ndetse n'igihugu cyacu kidukunda. Mubyeyi, gutegurira umwana wawe ejo heza biramufasha mu buzima bwe bw'ahazaza. Babyeyi, mureke mbabwire mutega amatwi abana banyu mwumve ibyifuzo byabo, kuko burya ibyishimo by'umwana nibyo byishimo by'umubyeyi. Ejo heza abana mureke mbabwire, mwubaha ababyeyi banyu ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda cyatubyaye kikaduha umuco n'uburere. Babyeyi, mureke mbabwire muganirize abana banyu kandi murebe nibyo biga, bityo bizadufasha mu buzima bw'ejo hazaza. Kandi gutegurira umwana wawe ejo heza hatarimo kwiga, ubwo nta buzima buba burimo habe na gato. Ejo heza dukesha ababyeyi bacu, ejo heza dukesha igihugu cyacu cy'u Rwanda, ejo heza dukesha ubuyobozi bwiza, ejo heza dukesha abarimu bacu, ejo heza dukesha kwiga. Babyeyi, mureke mbabwire muganirize abana banyu hato na hato batishora mu ngeso mbi batateguye. Kwirinda ni ingenzi kuri buri wese, kwirinda ni ingenzi kuri buri mwana. Ejo heza twateguriwe n'ababyeyi bacu. Yeah! Ewana, ejo heza. Ariko ndumva ubutumwa bwawe bwiganjemo kubwira ababyeyi n'abana. Ariko cyane cyane urabwira ababyeyi, ndumva ari buri kugarukaho cyane. None se kuki uri kubwira ababyeyi cyane kurusha abana, bimeze bite? Nyine umwana akurikiza imico akwiye ku babyeyi biwe. Nimba waramutoje kwiba nyine ariba, baba waramutoje umuco mwiza akawukora. Ubuse wakora imico iwanyu we n'abadakora? Ejo heza nahameze hate? Ejo heza kuri wowe n'ahantu hazaba hameze hate? Hameze neza bitewe n'ubuzima ababyeyi banjye baneguriye. Ubuzima baguteguriye, ariko ntabwo yemera ko abana bananirana. Hari abana ushobora guha uburere abana bakabyanga. Ngo baba baramuhaye uburere akuze. Muhera igiti kigororwa kikiri gitoya. Hari abashaka noneho kurera abana igihe cyararenze. Yego. Ugasanga abana barananiranye. Ariko tubwire, ufite papa na mama? Ndabafite. N'abana muvuka n'abandi? Yego. Ariko ni njye bucura. Ni we bucura? None se ko babucura ubu ubona ari abantu batese ukuntu we nkaba mbona ucanye ku maso? Biterwa n'ababyeyi babo. Biterwa n'ababyeyi babo. Bakubwiye iyihe nama y'ubuzima cyangwa se tubwire bumwe mu burere bagenda baguha bugufasha nawe kugira ibyo bitekerezo, ukavuga uti ebantu umwana agomba kwitwara gutya cyangwa umubyeyi agomba kwitwara gutya? Bamaye baranganirije cyane. Mu rugo banoza kwiga. Kuko mu rugo utanize. Ntabwo wakicara mu rugo waba ungana kose, waba ungana nk'umugabo. Ntabwo byashoboka. Bakubwira ko icyiza cyo kwiga ari ikihe? Barambwira ati nige nyine, nige neza, urabona ko iterambere ryaje. Nanjye nzaze muri iryo terambere. Ubwo icya mbere ni ukwiga, ikindi bakubwiye ni ikihe? Banoza nyine umuco wo kudatwara amadanga bari abakobwa. Yego. Ubwo ntibakubujije gukundana? None se oya, ntabwo ari ukumbuza gukundana. Nawe iwanyu bakubwiye ikintu, niyo kukubwira mugani, nawe uricangurira. Nyuma yo kukubwira wabonyemo irihe somo cyangwa wafashe uwuhe mwanzuro? Nafashe umwanzuro wo kwiga nshyizeho umwete,
nkakorera ubuzima bwanjye ndetse n'igihugu cyanjye. Kugawe wumva igihe kiza cyo gukundana n'iki igihe uzaba uri tayari imyaka myiza yawe wazakundanaho ni iyi 26 ubwo si myinshi cyane 26 umuntu aba yararangije kaminuza wize neza nyine nta kibazo niki wumva kizabigushoboza ko harimo imyaka myinshi kandi uzahura n'abantu batandukanye turagera muri secondaire na kaminuza kizaba inshoboza no kumvira ababyeyi banjye ibyo bambwa kuko burya umwana yagiye kujya ku ishuri barabanza bakanamuganirizaho gakeye none se gukundana ubwabyo hari ubwo ari bibi se wenda ku muntu utangiye gukura ufite nka 18 20 20 ntago ari bibi eh ako nyine nawe akenda gutwara amada hejuru kuri 26 no kugira ngo nanye nzabera urugero abandi bana kubera iki wahisemo iyo myaka icyo gihe niki uzaba ufite gitandukanye nuko uzaba wenda umeze ku myaka 18 cyangwa 17 mfite nk'imodoka ushaka kuzaba kabisa nawe wifite ufite ku mafaranga witeje imbere kuburyo nawe ababyeyi banjye nzabafata neza ndetse n'igihugu cyanjye urumva ko iyo ntera imbere igihugu cyanjye gitera imbere Yes. Uburyo nanjye hari umwana wenda mbonye afite imana nanjye namufasha kuyizamura muramwumva rero ni Sabrine akaba ari umwana w'imyaka 11 afite ibitekerezo byiza akaba afite n'injyana ya hip hop n'umuhanzi kazi ugiye gutigisa amahanga uyu nguyu yagiye kabisa gukora ibitangaza mu minsi iri imbere Maximedia TV rero tukaba twamubazaniye ushatse kumufasha rwose waganira natwe tukaguhuza nawe kugira ngo urebe niba hari icyo wamufasha abana nkaba hari giye bazamuka bakagirira igihugu akamaro ndetse bakagirira n'umuryango muri rusange akamaro murabizi neza hari abana bagiye bazamuka harimo nkwitwa Justin Bieber ku myaka mike cyane akaba yarazamutse ubu ngubu akaba ari rurangiranwa ku isi yose nubwo impano ye yari yarabuze uko yatera imbere ariko imbuga nkoranyambaga zabimufashijemo cyane murumva ko uyu mwana afite ibitekerezo aramutse ahuye n'umuntu umufasha mu buryo bwiza kabisa ejo he haba heza cyane noneho rero katukubaze injyana ya hip hop urayibona kandi uzi uko abantu benshi sinzi niba warabyumvishe uzi uko abantu benshi bavuga bati hip hop ni abantu bibirara baba nkwatabi urumva bitwara mu buryo bumwe butari bwiza budashimishije ababyeyi kuki wahisemo kurimba hip hop wumva nta kibazo biguteye nta kibazo mfite ibyo ngibyo bibara amagambo y'abantu bibabona n'uburyo umuntu amezemo yego aha iwanyu nta kibazo byabateye kuvuga ati uyu mwana utangiye kurapangana rya tuzamushobora nta kibazo byabateye barandebaga nyine urya umubyeyi yakubona nawe hari uburyo bakubonamo yego bakurebaga barakurebaga bakakubonaho iki ukutekereza ko ntekereza niki cyatumye batagukekaho ibibi iki cyatumye batagukekaho ibibi nakundaga kuba ndi mu rugo kandi nyine ibyo nkora byose nkaba ndi hafi yabo none se uyu muziki ko ugendana n'ibintu bitandukanye kwamamara imyambarire runaka ishobora gutuma abantu bakwibazaho kugendera mu bandi bahanzi bashobora gutuma wenda unywa ibyo bya bwenge kareka ibyo toka satani bwo binabivuga toka satani shiki mari takumva ka umenye kiri kuko none se ubusanzwe ntabwo ni inzoga kareka ndarengana ubwo se bibaye ngombwa ukajyana n'abahanzi kuririmba bakavuga bati rero wa mwana ugomba gufata akarahuri kinzoga kugira ngo uze kwemeza abantu kabisa wumva washiritse ubwo nafata kuka nkaba yongera mu karahuri nkabereka ko ari inzoga no kuvuga ngo wowe urabyiteguye kabisa cyane nta uzagushuka kareka noneho reka nkubaze ikindi kibazo yego abana b'abakobwa urabizi neza yuko baba bahigwa na byinshi kandi iyo umwana w'umukobwa yangiritse akiri muto biba ari bibi cyane bimugiraho ingaruka kugeza no mu myaka yo hejuru yego hano hanze urabizi ko ntibyoroshye kuzamuka tuvuge haje umuntu akakubwira ati rero wa mwana we urumva ngenda guha amafaranga angana gutya ndagukorera album n'amashusho ibana nkwatse nkugeze ku rwego runaka rw'abahanzi ugibona hano hanze uce ku mateleviziyo ariko nawe
ugomba kuzagira ikintu umenyera nyine cyangwa se mu buryo bwo gutanga umubiri wawe wabigenza ute kuko bira bintu birimo amafaranga birimo kwamamara impano yawe kabisa isi yose ushobora guhita ikumenya wabigenza ute na mwihorera kuko mu rugo ntago tubuze ibyo kurya imyenda y'ishuri barayimenyera ibikoresho by'ishuri bakabimenyera na mureka ese ntago ushaka kuzamuka vuba vuba cyane ugakira ugatwara za modoka nziza oya mbonye ubushobozi bworoshye inzira yaca mu byoroshye nabyemera ako rero wanjyana muri izo nzira ariko ntago twajyana aha uhimba hip hop gusa hip hop harundi muhanzi wo hanze uje ubona urimba hip hop aka akakwinspira cyangwa akakubera icyitegererezo hanze cyangwa mu Rwanda ubwo iyo mvuze hanze ushobora kuba muri East Africa muri America muri Burayi n'ahandi mu Rwanda nemera Bruce Melody Nase Bruce Melody kwa tarapa. Nagarapa ariko nyine ngo hanze nemera nge nemera Bruce Melody. Bruce Melody se nagarapa ariko mu baraperi nemera Bushari. Ari indirimbo ya Bushari uzi? Gerageze. Ntabwo nayihagize. Oya nta kibazo akantu gato. Ese ni mwebwe. Ese ni mwebwe. Okay, ririmba wowe nta kibazo. Ako wibuka kuya Bushari. Cyangwa niyo yabarundi muhanzi wari we wese umusaza ari kanzaratero abaze umuhungu warerura homorana n'ikizabura wamenye uko imihanda harurwa ese ni mwebwe ni mwebwe ni mwebwe Sabrine ariko ndashaka ko kabisa ushaka ka AKA cyangwa urashaka gukomeza gukoresha Sabrine hari umuraperi ushaka AKA urashaka kahe nta kuratekerezaho akazina keza ushaka kuba koresha Jojo ushaka kwitwa Jojo Jojo wari hisemo nabitekereza umva izina rishimishije abantu bose ryo ngiryo ishobora kuba ari nge rishimishije kandi nabwo najye mfata ibihimbano byanjye ngo mbyishimishe mu ngiye nyine aha wararyemeje turitangaze kuri Maximed ko witwa Jojo uracyari mu mishinga riracyari mu mishinga yego ebana nge ndumva wakwitwa Jojo the rapper akongera ako kantu Jojo nguki Jojo the rapper Jojo umuraperi ikibazo nuko Jojo rikunda kujyana n'amazina y'abantu bitwa ba Joseline wenda urugero Josiane Janzitwe Sabrina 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 kabisa kabari sawa. Turacyari kumwe n'umwana muto ya Sabrina ariko ari kuvuga yuko ashaka kwitwa Sabrina. Simbizi. Muraza kutubwira niba ka Sabrina ari sawa. Uretse ko reka nkubwire nta n'impamvu yo kugira ngo abantu benshi bagire niba wowe wumva uri shima uri kunda. Nta kibazo wari hitamo. Wowe urumva uryishimiye Sabrina? Bamitiremo nk'abantu bakuru nyine. Hagati ya Sabrina nirihe? Na Jojo. Sabrina na Jojo. Okay. Aha. Waje Kigali rero kuri Maximed kumurika impano yawe. Yego. Usanzwe ugera Kigali? Yego. Ariko wahagurutse uje kugitangaza makuru, uje kugaragaza impano yawe. Tubwire ukuntu abantu biwanyu bakubwiraga ugiye guhaguruka. Batekaga nyine. Nawe urumva ko bitabura. Bakaguseka bavuga ngo iki? Ngo Sabina aradukiranye abantu bo mu rugo nyine cyangwa kanambwira ati ibyo ngibyo baragushuka ahubwo abantu nyine bo mu rugo hari inama abavandimwe cyangwa inshuti zawe bakugiriye nyuma yo kumva ko watangiye guhimba indirimbo ndumva na inshuti mfite nyinshi zibizi n'abanyeshuri nabyo bazi ubuse no mu rugo babizi n'abapangaye baba mu gikari nyine bakajya basika bakafata indirimbo zanjye ari za gasoji irandi mu ngo family time ubu cyangwa ngo humura Imana irabizi ni mwihebe corona yaraduhemukiye ngo humura Imana irabizi ni mwihebe bakabifatanye none se reka tukubaze wavuze kubijyanye na corona reka tukubaze tubwira amabwiriza ya corona wibuka
amabwiriza yo kwirinda coronavirus twumve ko ukurikira gahunda za leta kwambara agapfukamunwa neza uturutse ku kananwa kugeza ku mazuru guhana intera ya metero mbere ariko nyine babe barashyizeho naguma mu rugo byibuke nana ivuyeho bashyiraho ujye ujya ahantu hari ngombwa bateguye kujya kandi hingira kamaro gukaraba no gukaraba intoki neza mu ngaha dore hagati ndumva barabikurikiye neza cyane gakoresha akora yabigenewe cyangwa se sanitize gutaha sangapi samoya aya ntibikiri samoya saa tatu barongera bashyiraho saa moya none bashyizeho saa yine ubu se urateganya ko uramutse usohoye indirimbo wabifatanya no kwiga cyangwa icyaba gifite agaciro cyane ni ikihe icyaba gifite agaciro cyane ni ukwiga kuko njyewe ninsohora indirimbo imwe nzajya nsohora indirimbo turi mu gifungo rero tujya ku ishuri by'indirimbo mbe mbishyize ku ruhande mbanze nige mu gifungo wenda nsohore nk'indirimbo eshatu cyangwa se ebyiri Sabrina ni ubuhe butumwa wumva ushaka kujya utanga mu ndirimbo zawe cyangwa se hari ibintu wumva bikuri mu mutima ushaka kujya uririmbaho kenshi kubaka igihugu cyanjye bitubwireho rero mu magambo make nubwo utarabishyira mu ndirimbo ariko utubwire uti ndashaka kuzatanga ubu butumwa ndashaka kuzavuga wenda mvuga nkaririmbaho mu ndirimbo nimo ndavuga ati dukunde igihugu rubyiruko muze dukunde igihugu tugikorere dukore amaboko mu mufuka bityo tuzakore isi tuyizi neza mumenye uburyohe bw'isi n'ububihe bw'isi uburyohe bw'isi ni ubuhe waba ubuzi nziho gakeya ntabwo bwose naba mbuzi mu myaka 11 yawe hari uburyohe bw'isi uzi bwira abakurikiye Maximed TV bwira ati kabisa uburyohe maze kubona n'ubu kuba ufite ababyeyi bagukunda nawe ukunda kandi wubaha nabo bakugira inama umva ari uburyohe kandi aho ugiye hose ugahora uri maso nyine nta kintu gishobora gutuma ugwa mu bishuko utateguye ugahora ukanuye ucanye ku maso ko numva wacanye ku maso ukiri muto ukaba umuntu uri redi igihe cyose ubu bihe bw'isi ntabwo wabura gucana ku maso urebye n'ibintu biba biri hanze aha ngaha rubanda si rwiza rubanda si rwiza n'ibiki wabonye kuri rubanda sigaho hari igihe umuntu agusekera kandi utazi ubugome buri mu mutima wiwe n'inzika wenda aba agufitiye wowe utibuka umuntu w'iki gihe kukubabarira biba bikomeye hari igihe akubabarira atakubabariye ku mutima ubuse hari umuntu mwari mwagirana ibibazo koko ku buryo yakugirira inzika ku myaka 11 abana bagenzi bawe nkeka ko bataragera kuri icyo kigero ntabwo navuga ko bakigezeho cyo kugirira inzika gusa nyine njya mbibona nkabona ko bishobora kubaho tubwire ububihe bw'isi wari umaze kutubwira uburyohe bw'isi ububihe bw'isi wabonye ni ubuhe nk'abari abana baba mu muhanda badafite ababyeyi njye nanahimbye indirimbo nkatera imbere niho nazajya mfasha wabafasha wumva ufite umutima wo gufasha ubona barabihiwe n'isi gute kugira umuryango utishoboye kuba wenda ababyeyi baragutaye ukajya mu muhanda kandi ari wowe maboko y'igihugu cy'ejo hazaza yego aho isi iba yabishye rwose ugatangira kunywa ibiyobyabwenge nka bya bindi gasoji yajyaga anywa hari isi iba yabishye cyane utaniga rero njyewe ibintu bitarimo kwiga mba numva nta buzima buriho ariko se reka nkubwire wenda sinzi niba wari wabitekerezaho ubona ko muri iyi minsi hari imibereho iri kuza ijyanye n'imbuga nkoranyambaga ijyanye n'amabizinesi atandukanye mashya ari kuza urumva bamwe abantu bamwe bakiga bakagira aho bagarukiriza bakavuga batereka tube turetse twiteze imbere urumva noneho
tuzagira ibyo dukora nyuma cyangwa se tuziga nyuma tumaze kwiteza imbere wowe wumva uziga kugeza he wumva hari ahantu uzageza ukavuga uti ngiye gukora ebana ngiye kubanza nkore nshakishe cash cyangwa se wowe urumva uziga ukabanza ukayarangiza yose ngiye university nzayigana na abanje gukora kugera nazavuna ababyeyi banje cyane utazavuna ababyeyi bawe ariko nta bantu mujye mugane bakakubwira ko ufite ubwenge bwinshi Tetse nk'abantu mu rugo baza kabigera ngo iteka n'iteka ntabwo njya mba nitonze cyane ntabwo witonda cyane mu rugo ntabwo nsakuza gusa nyine kuvuga ibintu bifite ibikorwa mu magambo we nta bantu mugane bakavuga ati sha ko ufite ubwenge bwinshi budahwanye n'imyaka yawe yo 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 ngo rero umuraperi mushya dufite ku myaka 11 akaba yitwa Sabrine akaba rero ari tayari kabisa guhimba indirimbo nziza akazigeza ku banyarwanda ubundi namwe mukamushyigikira sinzi niba hari ubutumwa rero wagenera bari abahanzi uri kubona bari kuzamuka kuri iyi myaka yawe cyangwa se hejuru gato bano bana bose uri kubona bari kuzamuka hari ubutumwa abo bafitiye subwo urumva wa ubura nubuhe rero bakomereza aho ngaho kandi ntihagire umuntu bacinege kuko abana burya ducirwa n'abantu benshi intege kuko wabona turi abana no mu bitekerezo waba wumva ari uko nyine ubwo ngubwo n'izo nama nabagira nanjye ariko banyibuke bakwibuke bakagira icyo usaba bagukurikiye abakurikiye Maximed TV abafana b'umuziki nyarwanda urababwira iki nifuza ko banzamura nanjye nkabagaragariza impano yanjye aha urifuza kujya muri studio cyane kuba wakora ama audio n'ama video kabisa ugashyira hanze yego habonetse umuterankunga byaba ari byiza kurushaho yego Ok, turagushimiye cyane no kuba witabiriye ubutumire bwacu. Twizere ko ukomereza aho kandi no kwishura ugatsinda cyane kurushaho. Yego. Ujye utsinda, ujye uba mu myanya myiza, nk'uwa kangahe? Ndamwa gatanu pe. Ok, kuraje cyane ugomba guhora ku isonga. Tumaze kuganira rero na wa mwana akingeneye Sabrine ku myaka 11 n'umuntu witegura kuzagirira igihugu akamaro kandi ukaba wumva ko afite uburere rwose buherekeje ya mpano ye ntabwo rero ari ibintu bisanzwe kubona umwana kuri iyi myaka ufite ibitekerezo nk'ibi kandi witeguye guhangana n'ibibazo by'iyi si akabazi neza ko iyi si kuyibaha ari ukwitonda reka mbashimire rero mwese mwakurikiye iki kiganiro nshimire na Jazo wari uri hariya kuri kamera ari nawe udutunganyiriza aya mashusho kugira ngo abagereho neza gatanu kuri gatanu nshimire namwe mudukurikira mutwereka ko mudushyigikiye muduha comments zitandukanye mukanda like ndetse na subscribe hano kuri Maximed TV mbifurize amahoro y'Imana mwari kumwe nanjye Boni Buranga ciao ciao